Agakanwa kate haleluya karuta kanwa kongwe amata. Nange reka kanwa kanje karuta akanwa amata. Haleluya. Amen. Donc ni kapo no church nimwe mwese murabaramyi bese mutumare amatsiko mumara amatsiko badukurikiranye. Munashaka kubireba gahita avuga ati bari abantu rwose Imana yihurije impano zigendera ni bossi n'urubavu Moise murakoze hari ukuntu ubufite inshuti z'inkora mutima yego uganiriza ibintu byose then narazirebye nzibwira ubuhamya bushinge kwibazo byanje noneho nza gutekereza kuba naka nabyandikamo indirimbo nsanga gusa urondo ibyo bibazo harige waza kuvuga kuri koti imwe y'abantu abantu kabareka mitamo none kwandikamo indirimbo ifite message générale générale makuko gwaba Yesu bishimira izina ryiza we ayiwe biba marimi babaro ikabatinyura ago mutima ukomeretse ushonjerera uhaza ubundi arabaze mu bicwa n'ibintu runaka Zaburisha izina ryawe data twongeye kwibuka aho wagiye udukura data mu izina ryawe Yesu Kristo tukurambure amaboko data akanya nkaka ngaka data reka ururukire kuza kubana natwere kubana n'imitima yacu data rekubane n'abaturarwanda bose aho bari hose data rekubane n'abanyamahanga data mu izina ryawe Yesu Kristo reka n'ukurubareho kururukira kubana na buri umwe mu ruhande rwe bana natwe data tugiye kuvuga izina ryawe data reka twigaragariza data reka ibyo turi buvuge bihembure imitima y'abantu data reka abantu bakizwe kubwo ibyo tugiye kuvuga kubwo ubutumwa bugiye kutuvamo data tubabwira mu izina ryawe Yesu Kristo data turi imbere yawe twavuga byinshi ariko ni wowe uzi imbere ni wowe uzi gahunda tugiyemo data reka uzubane natwe mu izina ryawe Yesu Kristo amen Mananduburira maso yanje kumisozi Begutabarwa kwanje kwava he mubimbwire Kubiteka niho guturuka Kumana yaremye ijuru Kuiteka, kuiteka niho guturu Kumana, kumana yaremye ijuru Kuiteka, kuiteka Teka niho guturuka Kumana yaremye ijuru n'isi
zemera kibirenge byawe biteguza ikurinda nabwihuni sinzira Imana irinda Abisirayeli ihora we ihora irimasoni sinzi Imana irinda Imana irinda Abisirayeli ihora we ihora irimasoni sinzi Oh, Imana irinda Ihora, ihora irimaso Ihora irimaso Nisinzi Imana irinda Imana irinda Abisirayeli Ihora we Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nijoro kwezi nuza kuti Kumanwa we Kumanwa izuwa nirisa Ayue nijoro we Nijoro kwezi nuza kuti Kumanwa we Zemera kwibirenge byawe biteguza ayiwe kurinda nabwiunikira nisinzira Imana irinda Abisirayeli ihora irimaso
bw'Imana uri mwiza Yesu uri mwiza uri mwiza uri mwiza reka ndabivuge Nimwihangane
kugeza kugupfa ingororano nyinshi zirahari yemwe abaruhijwe n'isi na satani ayiwe mumaranira kujya mu ijuru nimwihangane kugeza kugupfa ingororano nyinshi zirahari yemwe abaru ijwe n'isi mumaranira kujya mu ijuru nimwihangane kuriwe ingororano nyinshi zirahari rofuriji ivuga ngo aratabaza mu ijuru aratabaza mu ijuru nsaba imbaraga zikomeye Mabwubutsinzi ukomeye tsindi mbaraga za sekibi uratabaza bisha satani data sindimbaraga za seki bi satani sindimbaraga sindimbaraga za seki bi data baza bijuru sindimbaraga komeye Imbaraga Sindi imbaraga Ha Zase chibi Chuba hiro ni chawe mana Woutu ya hire njeye Hagati yibizi mabine Behora beko imbaza Chuba hiro ni chawe mana Wautu ya hire njeye Hagati vizi mabine Vihora vigo imbaza Hagati vizi mabine Vihora vigo imbaza Chuba hiro ni chawe mana Chubahiro ni chawe mana Wautu ya hire njeye Hagati vizi mabine Vihora vigu imbaza Hagati vizi mabine Vihora vigu imbaza Kutambirgo nukwa Chuba hiro
ni chawe mana wa utuya hirengeye hagati y'ibizima bine bihora biguhibaza hagati y'ibizima bine bihora Chubahiro ni chawe mana Wautu ya hirenjeye Agati vizi mavine Bihora vikuhibaza Agati vizi mavine Bihora vikuhibaza Gukomera nukwa Mana wo utuya hirengeye hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza turirimbane cyubahiro wo utuya hirengeye Agati bizima bine bihora biguhimbaza Agati bizima bine bihora biguhimbaza Agati bizima bine bihora biguhimbaza Agati bizima Hagati y'ibizima bine bihora biguhimbaza Umuririmbyi umwe yuzuye umwuka wera arangira avuga ngo Ayo Imana y'ukuri ngo komeza kunyobora ngo kandi urancishe mu nzira yo gukora ibyo ushaka ngo mwami kubaho nagufite Haleluya Amen Haleluya Bese kuba muri ubu buzima tudafite Yesu. Amen. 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 Ngo kuba muri ubu buzima tudafite nde? Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngo bimutera ubwoba. Chishe, Muzi.
Satani,
wineru koha Ito biba sunera Niko buhanga mkesho Kandu mutima wanje Usiri njiri teka Kandu mutima wanje Usiri njiri teka Ninje wakumenye ubakeru kirurusoro Naraguhamagaye nakugusanguhanugenye Naguhaye umufasha ndetse nguhanurubyaro Nutarabibona nagaruko namwibatiwe humura Tarabibona nagaruko namwibagiwe nakure Pianist pianist Kandu mutima wanje uziringire iteka
apfukame ngamushirwe juru amavi yose apfukame ngamusindi ninde wasa nawe isi cyangwa mwijuru Sapukame ngamushizwe ejuru Ninde wahagaritse inyenyeri mu kirere Ninde wategetse ukwezi kuri yamureba ninyenyeri Akazishira iyo nkisanzure na wundi Sanzari wowe Yesu shirwa hejuru Guhoraho ni wowe mana Ni wowe byose bihanza maso What to be, What to be, man away. Uhoraho, ni wowe mana. Ni wowe byose bihanza maso. Uhoraho, ni wowe mana. Ni wowe byose bihanza maso. What to be,
tugenda ngo tuba dufite umuntu buriya ngo dutwikiriye. Amen. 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 Urareba uko nguko ibicu biba bigose nyine ahantu hose. Ndabireba ndabibara. Amen. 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 Bara abana nabo barangije bajya mu mwuka baravuga ngo wababereye umutaka. Umutaka, mama sibimiga.
ineza ye yaramamagaye inizi gihunga ineza ye yaramamagaye imbwira ko nzagerayo ineza ye yaramamagaye Jihunga Yesu ya mbere ye gomo tonde Hallelujah Amen Hallelujah Amen Arindirimbe vuga ngo Yesu ya mbere ye homogesha Imande zose arangose ibiryo kumeza inkweto mubire by'umugisha we urangose simfite icyo ninyaha Yesu yaratsinze Yesu Jose kurinje O simfiti cho ninya Yesu yaratsinze Yesu Ni Jose kurinje Yesu ya mbereye Umugisha Imande zose Arangose ibiryo kumeza inkweto mubire by'umugisha we uranyuzuye uranyuze urangose urangose umugisha we urangose Simfiti cho ninya Yesu yaratsinze Yesu ni byose kuri nje Simfite we Simfiti cho ninya Yesu yaratsinze Yesu ni byose kuri nje Yesu ya mbere ye umugisha imande zose arangose ibiryo kumeza inkweto mubire by'umugisha we urangose umva ibiryo kumeza Inkweto mubere by'umugisha we urangose turirimba Yesu ya mbere ye Yesu ya mbere ye umugisha imande zose arangose ibiryo kumeza ibiryo kumeza mubere by'umugisha we Urangose ibiryo kumeza ibiryo kumeza mubire by'umugisha we urangose Yesu ya mbere ye umugisha imande zose arangose Yesu ya mbere ye Umugisha,
mandezo se arango se ya ibijo kumeza imweto mubire jomuje shawe urango se sipiti choni nya Yesu yaratsinze Yesu ni byose kuri nje sipite wese sipiti choni Yesu yaratsinze Yesu yaratsinze Yesu ni byose kuri nje Hallelujah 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 Dufite imana itabara bayo ngiyo dusenze iratwumva Rakurura Kera wose washaka kwiyahura ko dufite imana itabara Io tu senza era tkumva we Dufite mana itabara bayo Io tu senza era tkumva we Dufite mana itabara bayo Io tu senza era tkumva we Dufite mana itabara bayo Io tu senza Dufite mana itabara bayo Iyo dusenze iratwumva we Urangurura umaze utangariza abafite intimba Ubwire abandi bose bashaka kwiyahura we Urangurura umaze utangariza abafite intimba Ayiwe Ubwire n'aba bose babuze uko bagira we Yego Dufite mana itabara bayo itabara bayo Kwiyahura
zaba fiti niba Gwira mamose mashaka kuyahura Dufiti mana itawara wayo Iyo dusenza iratwumva Dufiti mana itawara wayo Iyo dusenza iratwumva Rangurura, rangurura mazu tengariza bafiti nimba Gira nama bose bashaka kwiyahura Dufiti mana itawara wayo Iyo dusenze iratwumva Dufiti mana Dufiti mana itawara wayo Iyo dusenze iratwumva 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 we Gwaba Yesu bishimira Izina rye ryiza we Ayiwe biba mari mibabaro Bikabatinyura Agumutima ukomeretse Shangerira uha rero ay ako kantu nakumvise ushonjerera uhazwa ubundi hari abazimu bicwa n'ibintu runaka mbese umuzimu w'inzara umuzimu w'inzara yicwa no kurya umuzimu w'umwera akicwa no kwisera akicwa no kwamba none dushimiye yera yatwiciye uwo muzimu ay ngushonjerera uhaza ngo abarushye n'abaremerewe muzi turamushimiye turayishimiye ko twari turushye ari abanyarwanda urumva bafite ibintu byinshi bibaremereye nako ndetse si n'abanyarwanda Yesu bishimira ngo kandi iryo zina ribamara Iba mari mibabaro rikabatinyura umutima ukomeretse n'iryo riwukiza ushanjerira uhazarira uhururushye we ama Yesu bishimira izina rye ryiza iba mari mibabaro rikabatinyura
umutima ukomeretse niryo riwukiza bushanjerira uhaza iruhururushye umva umutima ukomeretse niryo riwukiza bushanjerira uhaza iruhururushye umutima ukomeretse niryo riwukiza bushanjerira uhaza iruhururushye Nirjo ngawo yanjye nziza kandi kuri wowe niwatsinganirwa Yesu kandi uri n'inzira uko mbishoboye kose nzajya nguhimbaza namwe ipfa ryangira ayiriza mumuriza subira amako kano Nirjo ngawo yanjye nziza iwari nyingira n'urutara kawo kanduri ninzira urumutamdine mera numwa munegeka numugera unjandagira n'icuti nizera nita ngabaya nziza iwari nyingira nurutara nubakawo ninzu yangitagwa urumutamdine mera numwa munegeka numugera Chutinizera yo Oh ngwa Yesu bishimira izina rye ryiza Ejo riba marimi babago rikabatinyura Umutima ukomeretse kandi uremerewe Ejo ni Giorgio nyine yere wukiza we Ngwa Yesu bishimira izina rye ryiza Riba marimi babago rikabatinyura komeretse nibyo riwukiza ushonjerira uhaza riruhururushye vinanga Kuko ndumugwa neza na njenda barubura
shishira de tuza shishira no mubikarije uzavuga amahoro uhumeka amahoro tuza shishira no mubikarije uzavuga amahoro uhumeka amahoro nimbona we nimbona Aiwe na mubavaru chiriho Zarambura maboko Vuga nishima mochiza Ai nguinzira Yokore Ai ngwa masoya Anjara yibona Mana yanje uzangwanirire
nawe umutima wanje kawuzoza gahinda mana yanje uzana onuka makuba nubwo makuba nicyo bingose nubwo mburi inshuti n'abavandimwe nubwo satana komeje kunyanga mana yanje uzandwa mana yanje ko guhumuriza ni igihe gito imibabaro igashira nubwo bemeze gutyo nubwo satana twanga nubwo imira bitabura gutera ariko dushimiye Imana yuko ari igihe gitoya iyo mibabaro igashira zamura amen ni igihe gito imibabaro igashira ni igihe gito nkabona Yesu nkabandu Abanani mari teka jose nigiye gite mibabari gashira nigiye gito ngare bayesi naruhuka imibabara ya muri isi abanani mari teka jose nigiye gito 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 cyane Govingose lugombu bichuti nabavandimwe nubwo satana komeje kunyanga mana yanje oza ayo mana yanje mana yanje oza ayo mana yanje oza ngwanirire nugama kuba nitagombose Chuti na bavandimwe nubwo satana komeje kunyanga mana yanje uza ngwanirire mana yanje uza ngwanirire mana yanje mana yanje uza Juhurane ibyo bibazo bahurane n'ambara zo mwisi ugatangira gucika intege iyi ndirimbo twayizaniye guhumuriza abantu bumvaga babirambiwe mbese bumvaga itorero bari kuye abantu mbese ariko turajya ngo tubabwire abantu bajya kukarago abantu bagira bate mana we bajya kukarago bagira bate bashaka imana abaga haleluya twazane iyo ndirimbo we wumva kuremerewe harimo gutabarwa kwawe ayi muri zona barutwa dorugiye gutabarwa ayi ngwihangane mugenzi we ngororoka ruzashira oh ngwimpamvu zagwiriye umurimo w'Imana yo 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 zituma benshi bagenda bakera ibyo bakora Umurimo w'Imana
imirimo bakoraga ese kutihangane cyangwa ngo nihangane ngo twese tubivuyemo ijuru rizatahamona ihangane mugenzi uru rugamba ruzashira urizo nambara urwana garukiye Izo nizo narambiwe, sinyigira.
Chuti agane, agane, muje. Aya nuka bitize ku. Ururuka barusa. Aya koma kwisezera nawo. Nihangane ibyiringiro byere kubashiramo byo kuzareba umwami ma fiti ibyiringiro byo kuzareba umwami Yesu ayo yo yo je wenza shima aleluya we ayinza Mordecai Bariwama, Egypt.
Imana nayo yari yateguye ifarashi yo guhekwaho iritegeka bamutambagiza bamusebereje kandi uwamutambagije niwe wari kumumanika. Kandi nizemera ku izina ryayo
wogejwe na Yesu watunga nijwe na maraso harugoya kuhadija maraso mbesimya baro ya wirera wogejwe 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 na Yesu watunganijwe watunganijwe na maraso oh, oh. Harugoya kuhadija maraso besimya baro ya wirera yes twongeye kubasuhuza nshuti bakunzi wa Zaburi nshya mbere yanyu murahabona abaramyi beza batangiye bavuga ngo wogejwe na Yesu mbese imyambaro yawe irera tubahaye ikaze kuri kamera za Zaburi nshya murakoze cyane ibigaragara byo mufite amavuta y'Imana pe mufite amavuta y'Imana rwose muravuga Imana neza reka dutangire tubamenya hanyuma umwe kuri umwe tuze gukomeza Amen. Amen. Ishime ikaze ryanyu. Yego. Zaburi nshya turabakunda cyane muri inshuti zacu ndetse n'inshuti z'abanyarwanda muri rusange. Turabakunda cyane. Amazina yanjye njye nitwa Ishimwe Moyize. Hari abajya bavuga ngo ndi umusore utigaragura mu byaha ngo ndi igaragu. Ingaragitigaragura mu byaha. Amen. Nanjye ndi kumwe nabo ngaho. Amen. Haleluya. Nezerewe Imana muri kano kanya. Imana yatugiriye neza iduha umurimo wayo tukiri batoya. Hari benshi bangana natwe. Amen. Ndetse nabo turutaho gatoya. Nimuturebe gutya ngo mugiye ngo turi bato turashaje. Amen. Ako dushima Imana yuko yabishimye yuko tuyikorera. Yego. Tugakora uyu murimo wayo no murimo nge ku giti cyanje nkunda. Nkunda umurimo w'uburirimbyi kuko ngo uyu muntu buryo aririmba ngo abasenganze bwa kabiri. Amen. Amen. Nge yo ndi kuririmba mba ndi kubwira Imana ibindi ku mutima byose. Yego. Ibindi mereye byose ibyo nifuza byose. Amen. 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 Jambo ryanyu ryo rya ritubwira ngo yemwe barushye n'abaremerewe nimuze mu nsange ndabaruhura. Amen. Haleluya. Amen. Nanjye iyo numva hari ibindi mereye muri njye. Iyo numva hari byinshi mfite biri kumbuza amahoro muri njyewe. Nta kindi njya nkora njya ndirimba kunyango mbashe gusingira neza uwo mwami Yesu Kristo. Amen. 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 Chatse kuvuga byinshi kandi mwambwiye ngo nivuge gusa. Oya ntacyo bitwaye rwose. Amen. Amen. Tsenje rya Methodiste. Yego. Riherereye mu Nzove. Muzaze kudusura. Imana ishimwe. Amen. Kuri turabararitse muzaze nkuko natwe twaje hano. Ntacyo bitwaye rwose. Murakoze byari. Aha, uri kumwe n'undi mukobwa. Bijya bigora abakobwa ngo ntibajya bavuga imyaka yabo ariko iyo babishoboka mba mubajeje nk'imyaka ye ariko reka tubitware gutyo basi nawe tumumenye twumve n'ijwi rye twamwumvise aririmba ariko tunumve no mu buzima busanzwe avuga ate ushobora gusanga avuga base nk'iyanjye nta wamenya karibu turakwakire ke murakoze cyane amazina netwa nibareke melani nange ndumurire mbye nkuko mwabibonye ndemana nkunda kuyivuga neza ko Dawidi ne wavuze ngo yibutse iminsi ya kera yarambure haleluya rero nanjye mvura ukundi mbivuga kuko mbese biba byandenze ariko nkayiramburira amaboko muri ubwo buryo bwo kuyiramya no kuyihimbaza ni muri urwo rwego nanjye rero nkorera umurimo w'Imana muri Methodist Libre Paroisse Nyanzove ndumuririmbye muri korali umunezero abandi n'umuramye nkuko mwabibonye yego turabakunda nk'abanyarwanda muri rusange si yose muri rusange abantu bose bakunda
ibihimbano by'umwuka byo kuramya no guhimbaza. Yego. Turabakunda kandi tubahayika. Aha, hari akantu numvise munyemerere nkababaze Moise Merani. M.O.M. Donc, ni kapo, no, church ni mge, ngese murabaramyi, mbese mutumare amatsiko, mumare amatsiko abadukurikiranye. Munashobora kubireba agahita avuga ati bari abantu rwose, Imana yihurije impano zigendera, ni bosi, n'urubavu. Moise. Murakoze. Simbaje ikibazo nyine. Yego. Kiranunge no kucyumva. Eh. Kiranunge cyane ngo MM nyine sinajyaga mbi agaciro. Okay. Mu buzima bwa buri munsi turabana cyane gusa ubu ngubu nibwo mise mbitekerezaho. Yego. Gusa uyu nguyu ni nka mushiki wanje. Ni inshuti yanje. Yego. Aranyumva nyine mbese muri make. Akaba umuvandimwe muri Kristo none. Akaba umuvandimwe muri Kristo. Mbese muri byinshi dukunda kuba turi kumwe. Yego. Sinzi nyine uburyo nabivuga. Ndarubwo ari mugenze mutakiriye we bavindimwe. Yego. Bo bavindimwe nyine ku mubyeyi. Ariko ngiye tuvindimwe muri Yesu Kristo. Amen. Wende ibyo ngibyo byaka bya. Yego. Nago byo ariko biri. Okay. Gusa ni inshuti pe. Ni inshuti. Ni inshuti nziza kandi ikunda Imana. Imana ishimwe. Meroni, ikigaragara cyo watubwiye ko uri umuramyi urabikunda cyane. Ariko umuntu ashobora kukureba akabona uri mutoya akibaza se abitangiye ejo. Yabitangiye akiri mutoya cyane. Mbese background yawe kugira ngo wiyumvemo uburamyi, wiyumvemo umwuka wo kuba umuramyi. Byaje ryari cyangwa se byaje biti? Okay, murakoze cyane. Yego. Kuri cyo ngicyo besere kambe nka wa murere mbyo vuga ngo umugambi w'Imana suweje. Yego. Nanjye rero impano yanjye siye. Imana ishimwe cyane. Kuko nahitangiye nyine umwana mutoya. Yego. Mutoya kwa kuno umwana nyine abatangiye kwiga kuvuga. Yego. Nge namenye ubwenge nyine mbona mba muri korale. Aha. Muri korali yaho ngaho nyine nsengera n'ubu ngubu aho nyiri kuko ni wacu niho basengeraga. Ntibansige mu rugo rero bakanjyana gusenga bituma mbyinjiramo n'Imana yanjye izamukira aho ngaho. Amen. Yego. Imana iguha umugisha. Moise naho icyo kibazo yakidusubiza kuko umuntu yabyibaza. Abasore benshi usanga twikundira umuziki tukajya kuri piano mu kanya turi bwakira umupianiste numvise uri mukora ibintu byiza ariko nawe watubwira. Yego. Murakoze cyane. Nanjye sindi buje kureba uyu nguyu wenda njyewe nuko icyo gihe ngiye idini ryari ritandukanye. Yego. Amen. Amen. Ngira ngo hari twakoresha itorero kuko iyo tuvuze idini hari abantu batabyumva neza. Okay, itorero ryari ritandukanye. Aha, urakoze cyane. Ubusanzwe mu rugo Kimisagara. Yego. Naho nasengeraga n'ababyeyi restoration gusa naho nabaga muri Sunday school yaho. Yego. Nyine nanjye mbikuriramo gutyo. Nyuma nza kugira umuhamagaro Imana ishima ko ishima ko nakorera aho ngaho mu Nzovu kuri Methodist. Shima Imana yuko yahanjanye na hantu naboneye umugisha mwinshi cyane. Yego. Niwo muhamagaro mbese Imana niho Imana yari inkeneye. Kandi ubu ngubu nezerewe mu mutima yuko ndaha Imana icaka. Yego. Kuba nago navuga ngo mbyinjiye mu nanjye nabitangiye kera pe. Aha. Nkunda Imana, nkunda n'abantu bayo, nanga icyaha ndetse n'igisa nacyo. Yego. Yego. Aha, Imana ibaho umugisha. Nibajije mu bihangano mufite, ese no gukora praise and worship gusa cyangwa harimo n'izindi ndirimbo z'umwihariko zanyu mwebwe ku giti cyanyu? Zibaye zihari nazo mushobora kutubwira izarizo muzo mwadusangije cyangwa se muri budusangize. Amen. Amen. Tubaje ikibazo cyiza cyane. Yego. Burani Imana ihita ibyumvira ho yuko dufite projet nyinshi zibitse ariko zabuze uko zisohoka. Mbese imishinga n'imigari. Imishinga n'imigari. Yo kuvuga Yesu neza. Yego. Aha. Hari akantu Merani yaravuze. Merani uti?
aho aho yatukwetura imani imbazwe amen amen izo ndirimbo zo zirahari turi yandikira yego dufite n'undi mugenzi wacu umwe nubwo tutazanye ajya basha kwandika noneho akandika birenzeho cyane yego no musore imana yahaye imbaraga n'amavuta amen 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 akenshi n'ukunda kutwandikira gusa nyine indirimbo zo zirahari zirahari ari indirimbo 8 yego wenda muzo twaririmbye yego twaririmbye yitwa ndatabaza irimo ngo inzira y'ukuri reka mwagiye mubyumva harimo n'indi yitwa ngo mvi nyuma satani izindi zo twanze kuba twazivugaho yego gusa tura nakagaroka mbese mu muduteye amatsiko dukomeze tubakurikire mana ishimwe mvi nyuma satani yo ndayigarukaho ariko mu nkundire tubanze twakire wa muhungu wakomeje anyirigita mu mumere microphone tubanze twumve aba pianiste ngo biragorana ariko agerageza avuge nawe tumwumve tumumenye karibu cyane turakwakire murakoze cyane yego nitwa Emile ndio kubgayo ayandi mazina nkoresha ku mbuga nkoranyambaga ni Emile Precious ndo mu pianiste yego ankorera ahantu henshi hatandukanye bitewe na naho umurimo w'Imana ukenewe cyane yego ibindi murakoze cyane tumva byagishe kiritse mugize ibyo mumbaza Emile uri umusore uri umupapa vraiment sinzi rwose still ndo umusore uracyari umusore yeah of course Imana ishimwe turakwakiriye kandi tuguhaye ikaze nawe ugubwe neza murakoze cyane uze kumwundira noneho dukomeze Moise aba pianiste bavuga biki bavuga niko biri byumvikanira nyine kuri piano ariko Imana ibahereze umugisha mwinshi yego tusangire nakwibaza ngo mvi nyuma satani mugiye kuturirimbiraho akanefreka hanyuma ndagira nk'ibibazo nka bibiri nyubabazaho dukomeze kuko irandirimbo sinzi ari umuntu wayumvise mwiririmba iramukurura iramukurura ako nawe rasanga yagukure nuko uri kubica ku Rwanda prema kandi niwe muntu akitubwira urumva sinzi ariko ifite message yego ako mudufasha umuntu wese wumva hari ukuntu ari kumva ibintu kutari kwiza bakumva andi majwi nyina yabwire ngo binyuma satani binyuma satani ibyo ndi kunyuramo ni ubuhamya mani shimwe ako karofuruzi ukuntu kavuga karavuga ngo yego mvinyuma satani oya windera ubwoba ibyo bibaza untera nibwo buhamya bw'ejo kandi umutima wanjye uziringira iteka kandi umutima wanjye uziringira iteka mvinyuma satani oya winera ubwoba ibyo bibaza untera nibwo buhamya bw'ejo kandi umutima wanjye uziringira iteka kandi umutima wanjye uziringira iteka ibyo bibaza untera nibwo buhamya bw'ejo kandi umutima wanjye uziringira iteka haleluya amen mana ishimwe ngo ibi bibazo satana adutera nibwo buhamya bwacu bw'ejo umuntu wanditse indirimbo imana imuhe imigisha
nibimbeze nandi mavuta mashya kuko amavuta mbese muri we harimo ubundi butunzi ko abantu bakeneye message nkihi hari umuntu uri kumva majwi ariko warukeneye indirimbo imubwira ngo mvi inyuma satan kuko nubwo ndi guca muri ibi bibazo ariko ejo nzabivuga nk'ubuhamya ntakibirimo rero Imani wahereza umugisha. So dukomeze noneho mwavuze kuri iyi ndirimbo inspiration yayo yavuye ese yanditswe n'umwe muri mwe if it is yes inspiration yayo yajite aho ntago byari bimeze kwa kundi umuntu agera mu kibazo cy'amafaranga gahita avuga ati mfite ibyiringiro yuko nzatunga amadolari yes karibu Moise Pianiste yego nimbaruka rewe wayanditse buriya ni ugiye kutubwira impamvu juste wa mugabo twakomeje tuvuga aranandika arandika gusa nyina bacecetse ikintu ko ngo imana imuhe umugisha pianiste banzukore kuri kiyayo twumve vraiment twanze tuyifeelingeho nanone gato Hallelujah. Amen. Vinyuma satani oya winera ubwoba ibyo bibazunera nibwo buhamya bw'ejo kandi umutima wanjye uziringira iteka kandi umutima wanjye uziringira iteka vinyuma satani oya winera ubwoba ibyo bibazunera nibwo buhamya bw'ejo kandi umutima wanjye uziringira iteka kandi umutima wanjye uziringira iteka ngibindi biremwa wabiremesheje intoki zawe intoki zawe ari kungezeho undemesha intoki zawe umumekeramo umwuka wa umubugingo maze mbaho haleluya amen aha mana iba umugisha reka noneho pianiste tubwire inspiration y'indirimbo yajite pianiste murakoze cyane yego hari ukuntu uhura n'ibibazo nk'abakristo turasenga yego nawe n'ibibazo ndasenga bigeze igihe kimwe ndasubizwa no just ibibazo nari mfite bico ge numvaga nihebye no bigeze mu gihe cyo gusubizwa bimbera ahubwo noneho ubuhamya binera kuvuga akenshi nakundaga kwandika ndi ku ishuri hari ukuntu ubufite inshuti z'inkora mutima yego uganiriza ibintu byose then narazirebye nzibwira ubuhamya bushingiye ku bibazo byanje yego noneho nza gutekereza kuba naka nabyandikamo indirimbo nsanga gusa urondoye ibyo bibazo hari ge waza kuvuga kuri koti imwe y'abantu abandi ukabarika mitamo noneho kwandikamo indirimbo ifite message generale kuko nta muntu utagira ibibazo muri iyi si mitamo kwandika gutyo bwira ni satani ibibazo uhaye neza ibibazo wamuneza ariko still ni ubuhamya bw'ejo kuko imana izibihinduramo ibisubizo yego na inspiration nayikuye ndakeka ntago ari ngombwa kudetaye ikibazo gusa nuko ngo imana iguha umugisha icyumvikana cyo ni ukuvuga ngo umuntu wese waba uri muri situation imugoye ni impamvu z'igihe gusa ntiyihebe
ntiyihebe bizamuhindukira ari mwarimu wacu ohaye tubwira ngo it's matter of time. Ah yes, ni kibazo cy'igihe gusa ubundi daimon agapfa daimoni tukamwica. Yes, pianissimo ni guhumugisha. Reka tuze kugaruka kuri Melanie. Turimo tusatira n'umusozo. Melanie, mbese umuntu washaka kurushaho kwaguka mu buryo bw'umwuka, kurushaho guhabwa umugisha n'izi ndirimbo zanyu, hari ahantu yazibona cyangwa se hari aho muri guteganya kuzishyira ku buryo tuzajya tubakurikira? Yego. Mhm. Cyane ko kuri icano yitwa Zaburi. Zaburi nshya. Yego. Yajya hakazibona. Icano yitwa gute? Niyo nyine. Aha. Yes, nuko ngo ubu uwabashaka yababona kuri Zaburi nshya akabona igitaramo cyanyu, akabona kuramya no guhimbaza kwanyu. Ariko ibyo ari byo byose ntekereza yuko mu minsi iri imbere turaza kubona YouTube channel yanyu, turaza kubona andi makuru mashyashya muzatwemforma. Bizagenda bigenza neza. Yego. Bizaboneka. Yego. Aha. Hanyuma umuntu ashaka nko kubaha ibitekerezo, inyunganizi, yabinyuza hehe? Wenda. Yego. Murakoze. Icyo gihe ndakeka icyo gihe nabwo yabakeneye cano wenda ya Zaburi nshya. Icyo gihe nitwe yabakeneye. Birumvikana. Icyo twakora twabaha nimero. Yego. Ya telefone ari message ushaka kutubwira. Yego. Ari ubutumwa bwiza buvuga ku Mana ushaka kutubwira. Ari ukwifatanya natwe. Yego. Mbese mu buryo bwari bwo bwose. Twabaha nimero yacu ya telefone. Yego. Nicyo ziberaho. Iri no kuri WhatsApp watwandikira. Yego. Ni 0 7 Yego. 8 7 Yego. 3 4 Yego. 26 48 ndayisubiramo. Yego, ayisubiramo. 0 7 87 34 26 48 muraba mukoze cyane. Amen. Aha, turimo noneho dusatira gusoza, ndagira ngo Merani wenyine. Tumwumve mu karirimbo ashaka. Sinzi nimbara ko kuramya, nimbara ko guhimbaza. Ariko mu ijwi rye ahimbaza Imana nka Merani, then turagaruka no kuri Moise. Eko, nawe turakugarukaho duhere kwa Merani. Inde watubu umuntu nkanje yahita yifuza kuza aka joininga mwebwe, kandi sinzi ko rwose nshobora kuba narimba nk'irya munani. Yes, twakire na Moses nawe akore mu nganzo, hanyuma mbese ibihumeka byose bishima Uwiteka. Iyo ntacyo yego. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sinzi mpamvu ngo ndagutera haleluya cyane. Sinzi mpamvu nuko nayimenye. Ariko ntagitera umwako. Ngope. Amen. Bamba bamba bavuga.
amavuga ngo akanwa kateye haleluya karuta akanwa konwe amata ako kana no ko murishije ko asubire asubire makoka iwacu bama bavuga ngakanwa kate haleluya karuta kanwa konwe amata nange reka kanwa kanje karuta akanwe amata haleluya amen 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 njewe narinzi ko ari kwica abadayimoni gusa amen amen nagitera umwaku ikindi ruta akanwa kanwe yamata yinshushuse cyangwa yakivuguta cyangwa n'andi mata y'ubundi bwoko amata arya tuzi yerade yego arya yerade ngo nashaka bari inyange da banyongore amen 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 mbere na mbere kambanze ndirimba karimba gato ko gushima imana yuko turi hano yangane gato Yes, no, no, the souls are trying to see him, but the quarter. Yes, oh, Shimimana, Nagrins. Eh, now it's a chance to say, but Koryongi, Timo and Jimazi, your man, egg, another gritaza. Can I start? Yes, you can. Mutima wanje himbazi yomana unezerwe kuko ndamahoro Mutima wanje himbazi yomana unezerwe kuko ndamahoro Nubwa magambo yanjye ataba menshi Shimwa mana kuko ndamahoro Nubwa magambo yanjye ataba menshi Shimwa mana kuko ndamahoro Mutima wanje himbazi yo mana yo unezerwe kuko ndamahoro Nubwa magambo yanjye ataba menshi Shimwa mana kuko ndamahoro Turirimbane mutima wanje Mutima wanje himbazi yo mana unezerwe kuko ndamahoro mutima we mutima wanje himbazi ayi unezerwe kuko ndamahoro nubwa magambo yanjye atabame ayi shimwa mana kuko ndamahoro nubwa magambo yanjye atabame shimwa mana kuko ndamahoro amen muririmbyi wavuze ngo iri ni itangiriro ry'umunezero wanjye twizere ko iri ari itangiriro ryo kujya muduha ibihe byiza nk'ibi kenshi n'ukuri kw'Imana mbese abadukurikira abakurikira zaburi nshya bakajya barushaho guhabwa umugisha n'ibihangano n'amajwi meza Imana yabahaye yego munyemerere mbashimire ariko habaye harufite icyo atubwira nk'ubutumwa indi message yayitambutsa tukaza gusoza noneho twakira wa mupianiste akadushyiriraho igisirimba cyane ko nyine ari akagaruka tukazongera guhura amen
Amen. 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 Message mfite nago itandukanye nago igiye kure. Message ari nuko Imana idukunda. Amen. Amen. Imana ikunda abana bayo, Imana ikunda abanyarwanda muri rusange. Amen. Amen. Ikindi dashishikariza abantu kuzajya badukurikira cyane kuri YouTube channel ya Zaburi Nshya. Ni YouTube channel Imana yitekerereje, ngiye mbona yuko ari Imana y'ubwayo yayitekerereje, rangije ravuga iti ngi igomba kujyaho kugira ngo ihembure imitima y'abana banje. Ndashimira cyane umuntu Imana yavugiyemo kugira ngo ashyireho iyi channel. Ni ibiganiro byinshi bicaho, byinshi. Ikiza noneho cyayo ni uko ibiganiro byose bicaho ni ibivuga ku Mana gusa, n'izina ryayo ryo ryonyine. Zaburi ni yande, ni ya Dawidi. Dawidi yari umuramyi, Dawidi yari umwigisha mwiza, yari umukozi Imana yishimiraga. Mbese n'iyi Zaburi nayo niyo gufasha Abanyarwanda bose n'abaturarwanda bose n'amahanga ndetse yose. Amen. Ndabashishikariza kuzajya bakurikirana iyi channel yacu ya Zaburi Nshya, bazajya bigiraho byinshi. Ndetse n'abatarakora subscribe, turabingingira cyane kuba bakora subscribe kugira ngo bazajye babasha kubona ndetse no gukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi. Umunsi ku munsi bicaho kandi byose bari ibiganiro byiza bivuga Imana, binezeza Imana. Umuntu wese yakumva mu gihe afite ibibazo agahembuka umutima. Amen. Hari wavuze ngo bakore no ku nzogera. Murabona hamwe bakora subscribe. Amen. Hari n'inzogera bakoraho. Rero ndabwira abantu bose kuzajya badukurikirana, natwe tuzajya tubaha ibihangano buri munsi. Nabifuza kudutera inkunga n'ukuri muyidutere, bumvishe ko dufite proje nyinshi zibitse ariko zikeneye kuva mu bubiko. Murakoze. Habaye hari undi ufite inyunganizi cyangwa Okay, nagira ngo nabure icyo mvuga. Gusa icya mbere ni ugushima kubw'ikaze mwaduhaye ryo kugera hano. Koko mwatwakiriye neza, nawe nabyibagiwe kari kancitse. Ni ukuri Imana ibaho umugisha ndetse itagabanyije. Yego, mwakoze pe. Nari nkiri gushimira nyine. Wagize mbese kuwumvira ijwi ry'Imana agashyiraho yicano. Ndamushimiye ko yumviye ijwi ry'Imana ariyo ngo yitwa Zaburi Nshya. Yego, mbese hari Zaburi ya Dawidi, hari na Zaburi Nshya. Mbese impamvu ntekereza ko impamvu bahageze nshya ya Dawidi iranditse. Ariko iyi ngiyi yo nyine urabona ko ari amashusho y'uruyange. Amashusho avuga. Amashusho avuga. Iyi Zaburi Nshya yo nyine turanavuga. Rero nk'Abanyarwanda cyangwa se abari hanze yarwo bakurikirana Zaburi Nshya, mwese turabasuhuje tunabingingira kanda subscribe bagakomeza kujya mukurikirana ibihangano byacu. Turabakunda rero, dukeneye gushyigikirwa namwe, yaba ari amasengesho, yaba ari ibindi, buri wese mbese tubivuga neza n'uburyo bw'ubutunzi. Dukeneye n'ubutunzi, barabona ko tungana. Ntabwo dufite imyaka myinshi nubwo twarembye ngo turashaje ngo itorero ni iki, ariko zari mesaje twebwe batari gito. Ariko nanone mu buryo bw'ubushobozi bwo turacyari batoya. Rero ni muri urwo rwego ukomeze gushyigikira umurimo w'Imana ujye mbere. Murakoze na byinshi. Navuga Imana ibamugisha. Ninjye wawundi wahoraga imbere yawe nuzuye amarira garutse ngushima. Ninjye wawundi wahoraga imbere yawe nuzuye amarira garutse ngushima. Wowe wambonye,
wewe wankuye isoni umvise gusenga kwanje mugihe gikwiriye wampaye icyo nasabye wewe wankuye isoni umvise gusenga kwanje Gikwiriye wampaye icyo nasabye Yesu arakora Yesu arakora Nukuri arakora Nubwo utarasubizwa Nusa kuko umutima Yesu arakora Atuye Atuye inyuma y'ibihe Aruta itangiriro Nubwo ibihe byahinduka We nibimukoraho Yesu arakora Atuye Atuye inyuma y'ibihe Aruta itangiriro Nubwo ibihe byahinduka We nibimukoraho Yesu arakora Umuhanga Yesu arakora Ngibyo ushaka bimewe nawe Yesu arakora Turirimbane n'umukozi N'umukozi umuhanga Yesu arakora Ibyo ushaka bimewe nawe Yesu arakora